F. Con el Qi, F sharp. Thank you.
ndumva isomo ry'uyu munsi twarisoreza aha ngaha. Murakoze Yesu abahe umugisha. Reka dushime Imana. Turagushimiye Yesu ko watugiriye neza, tukaba tugeze ku musozo w'iri somo. Nsengeye uyu nguyu umaze kurireba cyangwa se kuryiga kugira ngo umufashe abimenye. Icyubahiro kibi cyawe ujye ukomeza kubana natwe no mu yandi masomo dutegura uhereye none ukageza iteka ryose. Ngaho rero tugirire neza, ujye udufasha kandi no muri muzike ukomeze kutwagura mu buryo bwose bushoboka mwami. Usubize kwifuza kw'imitima yacu mu izina rya Yesu Kristo. Kandi Imana ndasenze no kugira ngo ubugingo bwacu ukomeze kuburinda, uturindire muri iyi si, uturinde imigambi ya Satani n'abadayimoni mu izina rya Yesu. Icyubahiro kibi cyawe none n'ibihe bidashira mu izina rya Yesu. Amen. Murakoze cyane.